Imana igumisha cyane. Ego namwe. Ubu noneho muragerayo ryari igeranyije? Turagerayo nko mu masasita. Sasita z'ijoro. N'ubwitange bukomeye. Cyane rwose. God bless you so much. So much. Ari kuri telefone n'abari nubwo wabahehe uragikurikirana. Amazina yawe? Tuyishime Honnête. Honnête. Umeze ute ku mutima wawe uvuye gukorera Imana? Neza ndanezerewe cyane. Uri umukobwa, uri umama? Ndi umudamu n'abana babiri. Uracyari muto kubera Imana? Cyane rwose. Reka pisa. Noneho ubwo ubibona gute kubona mu ufite abana babiri? Ufite umwete wo gukorera Imana ku buryo ugenda amajoro ugataha ayandi? Ni byose ni umugisha tuba twarahawe n'Imana, bivuze ngo ugomba kuyikorera imvura yagwa, izuba ryaka, cyane ko n'abo bana n'ubwo basigaye tuba tuzi ko ibaturindiye. Muri korali Safiro mufasha urugendo, Imana ibane namwe. Yego, murakoze namwe, Imana ibarinde. Urabwira iki abadamu babaye bandi bindi badashaka gusenga? Ndabatoza gusenga no gushishikara bagakunda Imana, kuko mu Mana habamo ibyiza gusa. Ririmba agapera gatoya k'indirimbo yanyu, shoferi atarahaguruka. Gira vuba. Iyo mbaye wadukoreye, twari bapfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro yaratwimanye. Sawa, asante cyane. Bakunzi bakunda ubwenge TV kongera tubasuhuza mu izina rya Kristo Yesu. Amahoro y'Imana n'abane namwe aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda, ku mbibi za hafi ndetse n'izakure. Tubashimire ko mukora subscribe, share, like, comment. Welcome again tukunda ubwenge TV. We love you so much. Twarabyiyemeje rero kuba mwivuga butumwa. Nawe ubirebye ibishego byirirwa ku ma YouTube abantu bavuga ibidafite umumaro. Wadukunda kuko tukuzanira korali nziza nka korali Safiro n'izindi mugenda mukurikira. Aka kanya rero ni Safiro, tugize ngo tuvugeho gatoya. Murabona barimo bazinga ibyuma, abantu barimo bataha, kuko mwagiye mubikurikirana ku ndirimbo tujyana dushyiraho n'izindi tuzashyiraho za korali Safiro ndetse n'izindi korali zari muri iki gitaramo aho bita mu Mutara, bagiye kutubwira birambuye mu magambo makeya. Tubashimira rero, reka tuganire na perezida wa korali Safiro, atubwire mu ncamakeya uru rugendo rwaranzwe n'iki, intego yabo yari iyihe. Yesu ashimwe perezida. Yesu ahimbazwe. Muratangira mwibwira abakunzi ba Kunda Ubwenge TV amazina yanyu. Amazina yanjye nitwa Ntamubano Jean Baptiste. Iyi korali yatangiye umurimo 99. Nibwo yatangiye umurimo, twagiye dukora umurimo ahantu hatandukanye, nubwo byari bigoye ariko Imana yagiye idushoboza ibana natwe. Ubwo rero ni korali ikunda ivugabutumwa kandi ikarushaho kugenda iteza imbere n'ayandi makorali mu byiciro bigiye bitandukanye ibatera inkunga. Iyi korali rero irimo abantu batandukanye, irimo abahinzi, irimo abaganga, irimo abarimu, ariko abo bose turafatanya umurimo w'Imana tukawubaka kugira ngo turebe ko twateza umurimo w'Imana imbere. Igizwe n'abaririmbyi 100, nibo baririmbyi ifite. Abaterankunga bayo ni abaterankunga 27, bose hamwe ubwo uri kumva umubare wabo.
harya mukorera umurimo w'Imana hehe nka korali Safiro? Dukorera umurimo w'Imana muri paruwase ya Nasho, umudugudu nangwa se itorero rya Gatongo, niho dukorera umurimo dufatanije n'abaterankunga. Tuba turi kumwe, ni ukuvuga ngo aha hantu twakoresheje amafaranga ari hagati ya miliyoni imwe n'igice. Kuko ibindi twagiye dukora ntago ari ibintu birenze cyane, umuntu ku giti cye agenda yirwariza, ariko nk'izi modoka zaduhagaze miliyoni imwe n'igice. Ariko preze koko aya mafaranga muzayishyuriza he? Imana izaba mukiri mu isi, izaba mugeze mu ijuru, fasha abadukurikiye. Ni ukuvuga ngo twebwe uko dukora, iyo twateguye sorute nk'iyi ntago tuvuga ngo turajya kwiguza amafaranga nangwa se ngo turayakura ahandi. Tugerageza kugenda tuyashaka twebwe mu baririmbyi n'abaterankunga bacu n'abandi bantu badukurikirana bakadukunda, bakadutera inkunga, noneho tugakora sorute kandi kagenda neza. Abatabonye amafaranga yo gukoteza ngo bakore sorute babone iniforume, murabirukana, murabahagarika, mubagenza mute? Sorute barayihomba? Oya, ntago bijya bibaho. Kubera ko dufatanyiriza hamwe, abo baririmbyi baba batabonye amafaranga nabo turabatwara, kuko n'abaririmbyi bacu ntago tujya tubatererana. Hari igihe umuntu ashobora kuba afite ubukene ariko ntago tujya tumutererana, ahubwo tugendana nawe. Meshake nkaba nkora umurimo w'Imana, ivugabutumwa. Mu bisanzwe rero nazanye na korali Safiro nk'umuterankunga, tuzana mu buryo bw'ivugabutumwa ahangaha. None mwatangiye kwegera korali cyangwa kuyitera inkunga ryari Safiro? Ntabwo ari igihe kirekire cyane, tumaranye igihe kiri gushaka kukabaka mu myaka ibiri, aho nari ndi mu kazi nkorera hafi y'iwabo. Bituma rero nyikunda, nyiyumvamo, nyitera inkunga nk'uko n'undi hari andi makorari agabwe anumira, kandi nabo icizere bangaragarije cyatumye mu mutima wanjye wose nkwerekeza kuri korali Safiro. Cya mbere nayikundiye ko ifite umuco w'itorero, umuco w'agakiza, barakijijwe kandi bakora umurimo w'Imana batiganyira. Ikindi cya kabiri, bagira urukundo ku buryo rufati kubona ko bagifite umwimerere w'itorero, bakaba bagifite n'umuzi cyangwa se navuga ngo ni igishitsi cy'agakiza muri byo. Hagati aho rero icyo byo nabakundiye ni byinshi, ari mu kuririmba, ari mu mico, ari mu myitwarire. Ibyo ngibyo bituma rero nk'umuntu ngewe wamaze igihe mu itorero nakurikiranye imico yabo n'imyizerere yabo n'imikirizwe yabo n'imiririmbire, nsanga bagifite umwimerere w'agakiza, bituma mbakunda. Aho igeze harashimishije, ariko twifuza ko yarenga ikagera n'ahandi, ndetse ni yaba no muri muzika, yaba mu byuma, ku buryo yarenga aho igeze ikaba yaharenga, bishobotse nk'abaterankunga tukayishigikira kugira ngo ibashe kugera ahandi heza harenze aho iri. Kuri korali yawe ukunda Safiro, urasaba iki abakunzi bakunda Ubwenge TV? Ntekereza ko badukurikira ari benshi. Icya mbere nuko korali Safiro mukwiriye ku ababakurikira mwebwe mukwiriye kubagaragariza ubutumwa bwiza n'imyizerere ya korali Safiro cyangwa se imiririmbire ya korali Safiro, kugira ngo hirya no hino ivugabutumwa rya Safiro ryamamare, rigere hirya no hino, naho batayizi bazayimenye ko ari korali iririmba neza, kandi tukomeza no kwisengera ku Mana kugira ngo Imana ikomeze ibashobose. Urakoze cyane kubwo umwanya waduhaye. Murakoze. Suhuza abantu batatu. Imbere na mbere ndasuhuza itorero rya Gatongo bohereje korali Safiro, bakaba basigaye ku mavi bari kwisengera. Nkongera nkasuhuza umuryango wanjye famiye, ndasuhuza n'itorero ryaho ntuye Nyagatare, Imana ibaho umugisha. N'abakunzi bakunda Ubwenge TV, Imana ibaho umugisha, namwe abanyamakuru twazanye muri iki gikorwa. Murakoze cyane. Sawa, murakoze. Imana ibaho umugisha. Amen. Perezida wacu. Yego. Ubu aka kanya korali Safiro igeze ahantu heza, kuri stage bagaragara neza kabisa, ku buryo umuntu wese yumva yayiyobora. Yego. Si igikorwa cyiza? Ni korali rwose itagoranye mu kuyiyobora. Yego. Ni korali uwo ari we wese yayiyobora, na bana beza bumvira kandi bakunda gusenga Imana, bakaba hafi y'abantu bakabagira inama. Muri ubwo buzima rero
nta muntu utayiyobora uwo ari we wese yayiyobora. Murakoze twebwe aho korari Safiro igeze aka kanya niyo umuntu yaba adafite iyerekwa njye ubundi ngira impano yo kwerekwa ibyarangiye. Nshingiye kuri iyo mpano rero mfite mbona korari Safiro ikomeye kurikije ibyo nabonye. None wowe korari Safiro uyize ejo hashize uyize none wifuza kigera he? Mu byifuzo byanjye cyane cyane ndifuza yuko korari Safiro yagaragara cyane cyane ku mateleviziyo ndetse no ku maradiyo agiye atandukanye ndetse no ku ma YouTube bakayikurikirana abantu bose bagakurikirana ibikorwa igenda ikora bigiye bitandukanye kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana ryamamare mu mbaraga z'amafaranga mu mbaraga z'umwuka wera ubwo n'izibifatika n'izibidafatika. Perezida ushyira hehe imbaraga niye yagutwara umwanya muri korari Safiro? Cyane cyane muri korari Safiro ahantu hadutwara umwanya kugira ngo itere imbere icya mbere tubanza gusenga tugahuza ubumwe kugira ngo dukataze mu iterambere. Ikindi ni uko tugirana inama mu buryo butandukanye haba abahinzi haba abaganga haba n'abandi bose tugirana inama zitandukanye kugira ngo dutere imbere. Okay. Era yono yego? Ah ndayize na imenye. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahabwe icyubahiro. Turabakire kuri kundubwenye TV. Murakoze cyane. Aha. Noneho rero ntagutangira nko kabande batangiye. Banza usuhuza abantu batatu. Aka kanya. Ndamanza gusuhuza Perezida wa Korari Safiro ko ni inshuti. Bitumuhobera ko kanya babatereho kamera bitumuhobera. Iyi ni inshuti yanjye kandi no kugira ngo korari dusure nawe ni ubumwe twagiranye. Manje kumusuhuza rero muri rusange nkasuhuza na korari Safiro mbashimira. Yego. Ntabwo wa mbere perezida wa kabiri Safiro wa gatatu ndasuhuza mwarimu w'umudugudu wacu kuko nawe ari mu bantu badufashije muri iki giterane n'umugore wawe n'abagore n'umwana n'abakunzi bakunda ubwenge TV cyane bose ndabaramutse abazi ko bayikunda bose ndabaramukije Imana ibahereze umugisha. Murakoze cyane perezida. Ahangaha hagaragaye ibikorwa byiza korari rayono yakiranye ubwuzu n'ubugwaneza korari Safiro n'abandi bashyitsi batandukanye bari babagendereye. None korari Safiro nk'inshuti zanyu muyigiraho iki? Hanyuma ni byinshi twigira kuri Safiro. Icya mbere ni mu buryo bw'iterambere bafite icyo tuyigiraho kandi ikindi cya kabiri tuyigiraho bafite urukundo kugeza ku rugero nta n'umuntu ushobora kwambara tuvugane muri korari Safiro ahubwo bashobora kwiteranya ako kanya. Tuvugane ubwo ni iki? Izi nkweto zigezweho nk'izi boda boda ubusanga bakundanye ari umuntu warwaye ari uwabyaye bakamusura ari mbese wari ufite urugendo bakamushyigikira cyangwa ati turaguherekeza muri urwo rugendo rwawe. None perezida kugira ngo dusoze mubone uko musezerera abashyitsi mubaherekeza urasaba iki izindi korari ushingiye ku rukundo korari sangiza ahandi ni ugukundana kugira urukundo umuntu agakunda mugenzi we nk'uko yikunda ibyo byubaka korari cyangwa umuryango sosiyete iyo urukundo ruhari ibintu byose birashoboka. Urifuriza iki korari yawe erayona? Rero ndifuriza korari erayono icya mbere ni iterambere ni rwa rukundo ariko narwo rukabamo kuko buryo urukundo ruhari n'iterambere riza ryihuta. Oya ubu turarufite ubu turarufite mbese tumeze neza ruri kwaka ariko nirungana n'urwa Safiro irarenze iraturenze rwose. Icya mbere kitumye irenga urebye imbaraga bakoresheje kugira ngo bagere hano icyo kintu kihita kikwereka ahubwo se nta nubwo yanjibije nawe mufatanye namubajije aya mafaranga bazayishyuriza ko ari menshi cyane umuntu ajya investisa ahantu ashaka inyungu amafaranga bazayishyuriza mumbabare mumfashe bakunze banga ko atazagaruka aya mafaranga miliyoni imwe irenga atashyizemo izindi detaye bazayabonera mu isi. Ese uwambuwe n'uwazi ntati ingata nimusobanurire abantu. Hanyuma si ukuvuga ko wenda ari ahantu tuzayishyuza cyangwa tugiye kugenda ahubwo twebwe dufite ibyiringiro ko nyuma y'ubu buzima tuzahabwa ingororano mu gihugu cyo mu ijuru. Tukiri mu isi rero yigize abwira abigishwa be ati mukiri mu isi nzabakubira inshuro ijana mbese iyo dukoze adukubira ijana ni dabu irindwi agahinga bibiri. Bakunze bakunda ubwenge TV gufasha korari bizaza ari dabu.
cyacumi ari dabo amaturo ari dabo ufasha abakene ari dabo fakaza imfubyi ari dabo no kwirinda ibyaha bizaza inyungu ari dabo nyunganira ariko hanyuma rero ikindi aravuga ati kandi kigeretse kuri ibyo gituma dukora amanywa n'ijoro nzabaho ubugingo buhoraho ubugingo ni ikintu gihenze utapfa guhabwa n'umuntu ariko ibyo ngibyo bidutera ibyiringiro bikadutera gukomera tugakunda bene tugakundana tugakora n'umurimo wawe w'Imana ntaho tuvuze ngo tuzishyuza kanaka ngo duteze izindi nyungu Perezida reka tubashimire Perezida wa Korali Erayono yari yasuwe na Korali Safiro tubashimire kandi akakanya mu bakunde bakora neza bakira abantu neza ariko ngo nibiryo nakora nge ngira meshyira mujye mumbabarira ngo nibiryo oya ngo nibiryo tujya turya ngo batwakirie ngo nabyo Imana izabitubaza niko bimeze ubundi kurya bwe ni itegeko ahubwo kwibura n'icyo umuntu ahanira dore ikibazo gihari amazina yanyu nitwa Gipindu Jean Damascene yego Jean Damascene guturuka muri paruwasi ya Nyakarambi umudugudu wa Kamasara naje ndo mu Kristo mperekeje ikorari ari giye utwaye ibi bikoresho bari gupakira muri imodoka okay nshimye Imana ko nageze kuri uyu musozi kandi nasanze ari amahoro nasanze afite urukundo Imana iduhana umugisha turakwakire kuri Kundu Bwenge TV kugira ngo ducaguranye dukubite tubangura wabonye gute ibi bintu ndetse uri n'umukozi w'Imana kuko uri umutransporter yego noneho korari ihagurutse abantu bakanezerwa Njye nabikurikiranye muzajya namubireba neza wabibonye gute mu maranga mutima yawe Ejewe ukuntu nabonye ibi bintu nishimye cyane Yego Bira byose nishimye nerebye abantu urukundo bafite twageze hano sa saba z'ijoro Yego ubwo twageze aha ngaha ariko twasanze abantu batwiteguye twasanze abantu badukunze kuva sa saba z'ijoro nagiye kuryama saa 9 ariko aho twaziye hano mu iteraniro rya aha ngaha twasanze ibintu bimeze neza bishimishije kandi ikimenyetso nuko muri aya masaha mwareba gukuna hano abantu bose bari buzuye n'ubu ntibarashaka gutaha n'ubu ntibashaka gutaha icyo nicyo kimenyetso kigaragaza ko ibintu byabaye byiza rwose twanezerewe cyane kandi twishimye urifuriza iki abapapa nkawe uri fiyeri kuba utwaye ibyuma by'abaririmbyi ukadara amajoro ukazuka bakugikumba usanga basenga nawe ukagangikaho kugeza izisaha hari abandi bapapa rero bibera binywera bya muri turefuse badashaka kwegera aho abandi bari mu nzu y'Imana ngo bake nk'ukukeye bahereza inama wundi dusoze inama natanga nk'uko ijambo ry'Imana bitubwira burya umuntu uri muri Yesu hari umukozi w'Imana atubwiye ati abantu tunganye imyaka atubaragendera ku kabantu atari kugiye ko yakonakijijwe ati giye rwose ubumvuze imyaka yanjye nabo twahanganaga icyo giye mu kare imyaka yabo ati mwasanga atari ari ibintu bitandukanye cyane ubwo rero abapapa bagenzi banjye abasaza bakecuru ndabagira inama ko ibyaha bisajisha umuntu ibyaha bisarisha umuntu inama ntanga ni ukugira ngo abantu bave mu byaha baze dukurikira Imana aya majoro tuba twaraye izi ngendo tuba twagenze ntabwo ari iz'ubusa ahubwo tuba dutegereje ingororano ku mwami ubu murasoza ubu aka kanya mugiye guhaguruka barimo barapakira ibyuma nk'uko turi kureba hariya ni urugendo rutari rurerure ariko nabwo ntabwo ari rugufi ubu murahaguruka hano mu isaha igiye kuza murashyika ryari ubu ngubu turahaguruka wenda ko tugiye kubanza hariya ubu dufite saa 11 n'igice wenda turahaguruka saa 12 yego turakoresha nk'amasaha nk'ane amasaha ane nibwo turiwe tugezeyo kuko ibyuma turabishyira hakurya nyinya nanjye nambuke njye muri Kirehe ubwo urumva ko gendagira nko mu rugo mu masaha 5 saa 6 z'ijoro yego ubwo rero abantu twese Imana iduhana umugisha twifatanyije muri iki gitaramo murakoze asani sana hanyuma turashimira Radio TV Kundu Bwenge TV turabashimiye uburyo mwitanze namwe n'urugendo rero mwakoze Imana ibibahira umugisha kandi bahingororana hanyuma rero muturamukirize bagenzi banyu mwabwire muti ni mukomere mbona no gusuhuza mama wanjye mudamu ndetse n'abana na mushumba wacu hanyuma rero muri rusange abanyarwanda bose ndabaramukije mbifurisha amahoro y'Imana ubundi bw'umwami wacu Yesu Kristo ubane namwe mwese nk'abaperezida mwateranye dufite igihugu cyacu cy'u Rwanda ni ukuvuga ngo umunsi ku munsi turi kumwe na mwene data bakunda muterankunga tugifatira iry'iburyo mugire ijambo rimwe ryiza mwatura ku gihugu cyacu mwateranye ubundi dusoze ni ukuvuga ngo nkatwe nk'abaperezida bayoboye
amakorali icyo twifuriza igihugu cyacu ni umutekano urambye kandi dusengera n'abayobozi bakiyoboye kugira ngo Imana ibahe ubwenge bakomeze kuyobora abanyarwanda n'abanyarwanda kazi neza izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro ini kundi ubwenge TV umwandi magambo nta bangarimo n'abanyarwanda bagomba kubimenya turimo harimo arategurwa amatora ni muri uyu mwaka ni muri uyu mwaka yego ushatse ngo kuvuga ngo ntabwo twisha amatora ariko kuko burya nabwo yikunda umuntu ubivugira ku mugaragaro Yesu aravuze ngo umuntu utazampamiriza mu bantu nange nzamwihakana imbere ya data ni nko kuvuga ngo his excellency Paul Kagame turamukunda cyane tuzongera tumukunde cyane azongera tuyobore azongera tuyobore n'ikindi gihe n'ikindi cyane ubu turi mu masengesho turimo turitegura ubukwe ubu rero imishana n'ababyeyi barimo barayitegura amakote turimo turayagura ntabwo turagoroza ya mapasi ya makara ahubwo nayo umuriro kugira ngo icyo gihe tuzaba tumeze neza n'amakaruvati mbese ubu tumeze neza turakomeye Bakunze bakunda ubwenge TV tubaye tudashyiraho mujya mukunda kubyumva ijambo ryanya kuba president wa Repubulika Paul Kagame dukunda kurishyaho cyane rimwe na rimwe abwira abantu ngo ntimuzajya mu ijuru mwicisha abantu amavunja mwarakumvise yego okay okay rero mukomeze mugubwe neza kandi muzatore neza nyiri maso yerekwa bikibinda kabyirebera turabakunda cyane cyaho na ubutaha tuzajya duhura mu biganiro bitandukanye kandi mukomeze munyogerwe munaryoherwe n'ibiganiro tubagezaho by'ubwenge mukunde ubwenge meze neza meze neza tera haleluya ariko cyane haleluya haleluya amen amazina yawe akimana berita akimana berita urumuririmbyi wa Safiro wakora ari Safiro yeah. Aha urumva umeze ku mutima wawe iyo unukoze urugendo nkuru urumukobwa urumudamu ndumukobwa bazanezerwe nkawe cyane rwose bajya bakorera Imana bakiri bato cyane nkuko wa mukobwa arya bamwitana wakora Imana kiri muto wakiye Imana bamwitaga aha Esitera Esitera harundi witambiye Imana nta umuzira yafuta umwana wa yafuta Rebeka ni Rebeka Imana igumisha cyane ego namwe ubu noneho muragira aho ryari igeranyije turagira yo nko mu masasita sasita z'ijoro n'ubwitange bukomeye cyane rwose God bless you so much so much amazina yawe tuyishime honete tuyishime honete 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 umeze ute ku mutima wawe uvuye gukorera Imana neza ndanezerewe cyane uri umukobwa uri mama umudamu n'abana babiri uracyari muto kubera Imana cyane rwose kapisa noneho ubwo ubibona gute kubona mu ufite abana babiri egera bashaka ufite abana babiri ariko ukaba ufite umwete wo gukorera Imana ku buryo ugenda amajoro ugataha ayandi byose ni umugisha tuba twarahawe n'Imana bivuze ngo ugomba kuyikorera imvura yagwa izuba ryaka cyane ko nabo bana nubwo basigaye tuba tuzi kwibaturindiye muri korali Safiro mufasha urugendo Imana ibane namwe yego murakoze namwe Imana ibarinde urabwira iki abadamu babaye abantu ibindi badashaka gusenga ndabatoza gusenga no gushishikara bagakunda Imana kuko mu Mana habamo ibyiza gusa ririmba gapera katoya k'indirimbo yanyu shofera atarahaguruka gira vuba ihambaye wadukoreye twari bapfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro yaratwimanye sawa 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 asana sana